Nitwa Mario da Costa, mugi nari ntuye mo hateguye ibirori byinshi byo kwizihiza umunsi mukuru w'idini muri Timor y'Uburasirazuba. Maze mfata umwanzuro wo kujya kureba isiganwa ry'amafarashi kugira ngo ngeremo iryo rushanwa nagomboka kunyura hafi y'itorero ry'Abadivantiste. Umwigishwa wa Bibiliya ya Mariano yarambonye arampamagara ati niba ufite umwanya udushobora kwigana Bibiliya. Nari nariganye n'abadivantiste mu ngo zabo, ariko nari narahagaritse kuvuga nabo kuko ibyo banyigishaga byasaga n'ibyo mu itorero ryanjye. Naremeye tujya iwanjye nyuma y'amasiganwa dutangira kwiga Bibiliya. Twiganye amezi ane kandi nemeye kujya mu rusengero rwe hamwe n'umukozi ndetse wa Bibiliya buri sabato. Nyuma y'igihe gito haje umuvugabutumwa maze yigisha ibya Daniyeli hamwe n'ibyahishuwe muri Daniyeli 7:25. Aravuga ati niwe uzavuga ibyo gukomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko. Ngeze muhira nafunguye Bibiliya yanjye nsoma uyu murongo inshuro nyinshi. Niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko. Nibwiye mu mutima nti bigaragara ko ibyo nizeraga imyaka myinshi atari ukuri. Nafunze Bibiliya yanjye ngerageza gusinzira. Nibaje niba abadivantisi bagerageza kumbeshya, birashoboka ko bari baranyeretse nkana uyu murongo kugira ngo banyemeze kwinjira mu itorero ryawo. Maze ndahaguruka ncana itara ndasoma nti niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko. Nkimara gusoma natangajwe n'uko itorero ryanjye ryahinduye itegeko rivuga ko umunsi wa karindwi ariwe sabato. Nyuma umwuka wera uranyemeza ako kanya nahisemo kwiyiriza ubusa ndasenga nti ese ari kuwa gatandatu cyangwa kuwa cyumweru nihe sabato koko y'ukuri? Itorero ryanjye cyangwa itorero ry'Abadivantisi ni itorero nyakuri? Nyuma yo kwiyiriza ubusa no gusenga icyumweru cyose, numvise ijwi rimbwira riti ngaho kurikiza neza ibyanditswe mu Bibiliya, maze mpitamo gukurikiza ubushake bw'Imana nk'uko bigaragara mu byanditse byera. Amaherezo mfata icyemezo kidakuka nti niba bategura umubatizo nanjye nzabatizwa. Ako kanya Pastor Ramhobera ati wahamagawe n'Imana. Maze kumva aya magambo ndarira cyane, nari mbonye rwose inzira nyakuri y'Imana.